Comedy. Please subscribe. Nongeye kubaha ikaze abakunzi ba Martin Comedy, mwe mwamaze kumenya igisobanuro cyo kuba ko uyu muyoboro wa channel itagihwema kubagezaho ibiganiro bya buri munsi kandi bibubaka. Uyu munsi rero ni nka surprise mbafitiye kuko uyu munsi bya mbere nanjye by'agahebuzo. Iminsi myinshi yarishize ntavugana n'umudamu wanjye ariko yampamagaye nanjye numva natunguwe. Gusa ikintu namukundiye nubwo byaje kuba intambara yanyemereye ku kiganiro turi bugirane nishaka ngicishaho nshaka kuko nubundi nta mbabazi ngo arimo kunsaba ariko byandenze. Niyo mpamvu mvuze nti wenda namwe mugize igitekerezo gifatika mu mpa kubyo yabashe kumbaza mugiye kwiyumvira muri iki kiganiro cy'iminota itari myinshi cyane, ukaza gutanga igitekerezo byaza kuba iby'agaciro cyane n'iby'umumaro kubyo turi buganire. Nongeye kugaruka ku bantu bavuze ku kiganiro cy'ubushize Martin kusigaye uvuga wirya byagenze bite, wavuze uko bisanzwe ariko abantu munyurwa niki buri munsi rimwe naje ngo ariko ngo bite amagambo yanyu kandi yaje tuma mudatera imbere. Sinyamabwira yuko mujye mu abasirimu kuba umusirimu ni mu mutwe ugatanga igitekerezo cyagira abandi umumaro. Ubwo se nk'ishyizemo amagambo muri comment uba wumva yafashe icy'abandi. Reka twumve noneho ikiganiro gito twagiranye nje nawe none uze gutanga igitekerezo gifatika, ntuze kuzana bya. Hello. Oui. Ndakumva cyane. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Bimeze bite? Dawe se ko waranze kunyitaba na amahoro. Akwitabye se wamenye inshuro zingana ngakukwitaba. Mwana amagara umuntu nabone misedi kwaro yuko yamubuze. None se ko wari waramborotse ndabizi. Ye nyimara kubona ko abantu babuze naragwamagaye inshuro nk'igihumbi ndakubura. Nibaza bimeze biti. Ikibazo cy'abana kije gite kutugira ikibazo kamenyesha message ko wabuze abana nagwamagara ntuwemere ko tuvugana. Hanyuma amaze kubibisha se wari kunika. Reko ndibisha abana kugira ngo bimarire iki mu byo kuri ibyo bintu aho nabivugiye ko nta nicyo mbiziho. Kuki iteka ryose wumva ko n'abana Ana mushiki waje yavuze byose yari yasaze. Ariko mushiki wanje nge mbana nawe. Mushiki wanje ndamutereta. Kuki ibyo ubana nawe ari ku muvandimwe we niki sako rutamubwiye. Umuvandimwe icyakoze cyose bivuze ko abakigiyeho inama n'umuvandimwe we. Hanyuma se ubu yari yifasha aritoroza gufata abana gusa utamutumye kandi ko yabivugaga byose ko wamutumye. Se buriya ikimenyetso nyamukuru ko bwana mu rukiko akora ibimenyetso adakora ubuvandimwe bibaye ngombwa ko kujya mu rukiko ikimenyetso gihari ko ari nge wamutumye ni iki. Ahubwo se sandivugira ari kuba namutumye nkaba mpangayikishwe niki. Agamenyero kanyu se Nyero nagarike. Gusa nizere ko noneho bw'umamagara amahoro. Giye biranshimishije. Yanagira muyame nakuyanangiriza. Ngo amagara nk'iye nana. Ubu ufashe umwanya wo guhamagara umugabo wakubyariye abana babiri b'ibyamamare ugiye kumwiyama. Wanbyarira batunze uko babayeho. Nese abana ko babeshwaho n'Imana ngiye mfite ubushobozi bwo kubabeshaho. Hanyuma se Imana niyo yaninda. Ariko cyo bintu ntimukajye muciteka nabi ni kuvuga nabi. None se uvuga ko ntazo ko babayeho none ngahangayikishwa niki? Ako maritere kankubaze. Sego namamagara mu izina. Nese byo birakaze. Sego mamagara mu izina nta nabana nabyaye n'abana banje ntago bazi. Ese kuguhamagara mu izina birakaze. Ndumva bintu ko witwara ubwo mwamare ibintu utitwa. Ndumva bintunguye kuva nagutereta guhera 100 ingahe ngutereta n'ubwa mbere uhamagaye mu izina. Ibintu birahinduka rero. Uhinduwe n'icyo akanya? Nuko nawe wahambiriye ukagenda utambwiye.
kankubwiza ukuri kuba njye naguhamagara mu izina ryawe ari ryo ndi guhimba siko witwa. kankubwiza ukuri ejo utazanandakarira nabi umenye ko uhamagaye uri ku murongo wa radiyo nafunguye yanjye ya Martin Comedy. Abantu baguteza amatwi barakumva, ibaze rero gusuzugura mu ruhame. Hanyuma se niba nkuhamagaye bivuze ngo ugiye umenyera nabi n'ukuri pe, kandi ibyo bintu sinanabikunda. Ntabwo bikunda ariko ndabikubwiye, ariko kumbwira nabi gutyo ntabwo ari byiza. Nose ko nukwereka icyo abantura umuntu twabyaranye ubucanura yinyibye none ugiye no kuyinshyiraho. Sinagusubije cano yawe ku mugaragaro. Bayinsubije se ko wahinduye izina barayinsubije. Se mwokagira Imana mwe dukora iki? Nyibwire icyo mpamagariye mugore mwiza. Ego mugore mwiza we, iyo mba mwiza ntuba warantaye. Ariko umuntu kubeshya ko nagutaye ko aribyo kintu murana navuga ahangaha kuri Martin Comedy. Umuntu uvuga ko nagutaye yaragutoraguye. Ninde subivuga kandi njye none umuntu wabikubeshye gutyo se we agamije iki? Iyo mbeshye none umaze igihe ko nageze mbikubibwirira uvuga ko nagutaye gute? ntabwo wigeze ubimbwira. Njye nakubwiye ko nagutaye. Message ngize n'amahirwe pe yakomeye wenda kuba umpaye umwanya wo kumvugisha noneho. Ikintu cyaguteye impungenge kigatuma wirukanka mu macano tandukanye ari we witangira amakuru ko nagutaye ni iki? Mbese nagiye gutanga amakuru mbese ntiwagiye? Amagambo message banyohereje ntuzizi. Ariko uzi ko buriya gufata umwanzuro urakaye ari bibi, ibyo bintu ujye ubimenya. Ibyo tunabyorera waragiye sibyo, kuba waragiye ntacyo bintwaye tubagiye ngo mpe. Amwibwirira icyo nkuhamagara ibyo tubyore by'amategeko. Nge nguteza amatwi rwose. Ikintu nkuhamagare nkuhamagaye nkubwira. Yego aho yango ujye wirirwa uta abantu banyiba abana, ejo haje mushiki wawe ubu ejo wakwereza na mama wawe cyangwa na papa wawe cyangwa n'undi muntu wo mu famiye ejo abatware. Kose ndiyiba kugira ngo bigende bite? Banza unyumve. Ndakumva. Nimba wumva ushaka abana bawe. Yego. Ibintu ni bibiri. Mushaka babaho neza, ibintu ni bibiri. Ibihe rero? Ayo mafaranga wemereye mushiki wawe ko uzabimwohereza agatunga abana, yanyohereza mbatunge bitihise, ubashakira ibyangombwa mbakuzanire menye naho mbasize. Nimba uri umuntu w'umugabo koko ukeneye abana, aho kugira ngo ujye wirirwa unyirukansa imisozi, ohereza amafaranga ushakira ibyangombwa, unyohereze tike mbakuzanire menye naho mbasize naho nzajya mbasura. None se reka nkubaze, usibye ikibazo cyabayeho ukaba ushinze ibyo bintu ntakoze, ukaba ushinze ibyo ntavuze, mushiki wanjye niba yarakoze ibintu bye ku giti cye ko mba n'umugabo we ntacyo yari abiziho, akagire ku buryarya yamubwira ko abana baje kumusura bisanzwe, nyine wagire ku buryarya. nakunda kuryarya ngo bigende gute? Kuki utajya umenya kuvugisha ukuri? Ubu mushiki wawe mwagambanye ibintu bakakanya nibwo uri kumwigarika ngo wigire mwiza ugaragaze ko uri umuntu mwiza. Icyo mushiki wawe nakubwira kagira ngo si ibintu mwakoze mwagambiriye. nawe bundi ngereka nkubwiza ukuri pe, ntabwo ibyo byose no kuvuga ngo nene nifatanyije nawe nta mabeshyo. Ukajya wumva amabwira ntabwo amabwira ari meza. Ese kuba bivuze ngo turabavandimwe bivuze ko dutekereza kimwe? Ese ndi imanga nawe? Umva nyine nkubwize n'ukuri. Ntabwo gusa nashaka kuzagaruka. Biti nara mukazi wanjye. Zamumbaza.
Njyewe umubano mufitanye ikintu cya mbere cyose ntago nari mbizi, sibyo? Uko mwashwanye ntago ngiye ngomba kubigenderamo, nta nubwo abana banjye bagomba kubizira. Ntiwari ubizi ko None ikintu gituma wumva ko ibyabaye byose ari njye wamuhaye inama ni igiki mu by'ukuri? wowe iki Ikintu gituma wumva washinza ko ibyabaye byose nabigizemo uruhare? si umuvandimwe wawe se, ariko ibimenyetso niba ari iby'ukuntu mwagambanye wagiye ugira ukuri ukareka kuba umunyamanyanga. Amafaranga nkamutunze Muri ngatunze future ngo ninjye nguyohereza, ariko ibyo bintu byo kugambanira umuntu ku buryo mwanamwicisha mwumva byabamarira iki? Mugiye kurwanira mu tubari, mugize mukubitanya amacupa, gusa mubona biriya bintu ari ibiki? ku bana arabizi. Ibyo bintu mubona ari ibiki mu by'ukuri? Ku bana banjye ntanarwanda. Ikintu cya mbere nakubwira, umwiyame kuzaza iwanjye, kandi ibyo nagusabye ni ibintu bibiri. Ko bimeze harya ngo ikimenyetso nyamukuru ngo ukeneye ni ikihe? icya mbere mu byo nagusabye, nimba umugabo ko ukaba uri umugabo, kora kimwe muri byo. Menya abana itisu bategere bagusanga. Ese mu kumenya abana ushaka kuvuga ni mu buhe buryo? Sobanurira impande zo, wenda ibyo kubategera byo ndabyumva. Ibyo wari ugiye mu mushiki wawe ngo abatungishe ubinyereje njyewe nabirya. None si ubwo ngubwo njyewe naba ndi mu ntoki kugeza ubwo nakwiyiba abana? Ubwo ibyo nakohereza mushiki wanjye byatuma nabikohereza ngo bibahe ni ibiki? Ko ngiye ibyo bintu mwamushyizemo njyewe iyo ari case nashobora no kwikura. Kuki buriya njyewe uriya mugabo sibyo? Jewe buriya muramu wanjye ndamwubaha cyane, niyo mpamvu ntajya akunda amafuti. Ntitaye no ku magambo nabwiwe ngo hari ibyo ngo muri guteretana, ngo hari ibyo ngo ari kukubembukererezamo, ibyo simbyitayeho, sibyo? Ariko natangajwe no kumva mpamagaye akambwira yuko nawe abana babonye mu rugo kumva ko ngo ari kusura bisanzwe, ngo nawe ngo ubiziho. Ngo ntabikureho ikibazo kuko ngo bivuga ko nyine bana baje kubasura bisanzwe. Ahubwo ndibaza wari usanzwe bajyanayo ku buryo babonye kumva ari ibisanzwe? Ariko yaritoyaza kwiba abana atamutumye, kuba ushaka kwinjira ibyo bintu byose. Ariko abana be basanzwe bajyayo. Mu bana halo, abana be basanzwe bajyayo? Numva nakumva neza. Ndimo ndakumva. Ntabwo ndi gukumva. Ikintu ndi kukubwira, ibintu nagusabye ni ibintu bibiri. Ndi kumva icyo nshaka, ntuzampamagara umbwira icyo ugomba gukora muri byo. None se ko nguhamagara ntibyemere, ngewe ngo ushatse kuguhamagara ko bidakunda? Icyo kibazo cyurumva kitampangayikishije mu by'ukuri? Niye mpamvu ituma nguhamagara? Umwanzuro kandi bitarenze ryari? kandi bagize ubushake bwo gufasha umwanzuro. Ngo nta kundi. Sawa. Guys, ndababwiye ngo wenda mwabyumvise neza uko tuganiriye uburakari afite, ariko se nyuma y'ibi ngibi, nyuma yo kumva iki gitekerezo afite inshuti zanjye, mu by'ukuri murabyiyumviye neza? Nubwo wenda network zaje kutugoramo gakeya, hari aho bitumvikanye, ariko icy'ingenzi numvise muri we ngo yishakira nimugorera ibyangombwa anzanira abana, ngo aho kugira ngo nkomeze gutuma abavandimwe bamwibe. Mu by'ukuri nta ruhare na ruto nigeze ngira mu bintu byabaye. Ntabwo ari njye watumye mushiki wanjye ngo ajye gutwara abana, ntabwo ari njye wagize ugambana n'ikintu na kimwe, kuko nanjye ubwanjye
iyo nza kuba narabigizemo uruhare ntabwo biba byarampangayikishije n'aka kageni. Buri munsi nirirwa mbaririza ngo aba bana bagiye he. Ariko igitekerezo nsabye angeshejeho n'igisubizo akeneye cyo kugira ngo muhereze ukuri kuko ntamugambaniye, akanya nanjye biracyangoye. Sinavuga ngo ejo mu gitondo ngo kugira ngo byumve neza ngo rikamite ntega. Ese koko gushaka ibyangombwa by'abantu batatu urumva ari ibintu byo guhita byirukanyirwa akakanya gusa kuko aricyo gitekerezo yifuza, nanjye ntabwo nahita muha umwanzuro none ahangaha. Muranabyiyumviye yuko ngo nimara kumva nabitekerejeho ngo hitamo umwanzuro umwe muri byo ngo ari bo nzamuhamagara, buriya yongera aramburuka Nyagasani. Reka tubitega amaso, ibindi tubitura Imana, byose niyo ibigena. Gusa ndabakunda cyane kuri Martin Comedy, niho byose bibera, naho mu kiganiro cy'ubutaha. Ariko nizere yuko n'abantu bajya babasha kumuganiriza bamucururutse kabisa, bamucururutse, mubwire yuko ibintu bitekereje siko bita bigenda. Kuko aka kanya wenda niba ashaka ko mita ntega ntago byahita binkundira. Icyo gihe n'ubundi nta mafaranga umuntu aba agiye gusohora, kandi n'ubundi mu mafaranga hari ndahamya neza mwe yakeneye yafasha abana yaba ariyo make kuruta uko nabategera cyangwa ngo bazi. Ubwo rero niyo mpamvu nkeneye ko mwe mujya mubasha kuvugana nawe, mwe mujya mubasha kwandikirana nawe umunsi ku wundi, mumubwire igitekerezo gifatika kuruta ibindi, kandi yongera agarura umutima wo kwizera yuko ntago kuba atari uwo mwana nose narabataye se ngo nsigare nanjye numva kubata urumva byamfasha iki. Narabataye ntago nanjye kwa umwanya ngo mbavugishe. Ndabakunda cyane, na mu kiganiro cy'ubutaha. Comedy. Please subscribe.